ibihe byiza byuzuyemo amahoro ndetse n'ubuzima bwiza ndetse no kubona ibyo utarusanzwe ubona kandi no kubona amahirwe masa mu buzima bwose urimo. Nibyo mwifuriza wowe dukomeje kubana gatanu kuri gatanu, nkubwira ngo kora subscribe ujye uba mu ba mbere bazajya babona inkuru zacu zikoranye ubuhanga buhambaye ndetse n'ubucukumbuzi buri ku rwego rwo hejuru, ubwo tugusobanurira amazina ukabasha kumenya izina ndetse n'ibiranga umuntu wahawe izina runaka, imico n'imyitwarire ndetse n'imiterere ye. Reka tukubwire ngo bisangize abandi, urabuduhaye inkunga ikomeye ndetse ukomeze no kubana natwe. Turagushimiye wowe ukomeje kutwereka ko turi kumwe gatanu kuri gatanu. Twagarutse ku mukunzi wacu wadusabye izina Apollinaire. Apollinaire ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikomoka mu rurimi rw'Igifaransa risobanura umunyemana. Apollinaire ituruka ku ijambo Apollo. Mu mateka y'iri zina hari ba Apollinaire babayeho. Hari Apollinaire wabayeho wari umusizi w'umufaransa n'umwanditsi w'ibitabo wakoze mu ntangiriro y'ikinyejana cya 20 cy'ubuhanzi. Bivuga ko yahimbye amagambo Kibesium na Sorerayismi. Ayo ni amagambo akomeye kandi afite ikintu avuze ku bantu bazi amateka y'ibintu bijyanye n'ubuhanzi ndetse n'ubusizi babayeho mu iki kinyejana. Hari n'abandi bafite iri zina bava mu bihugu bitandukanye bariho mu nzego zitandukanye kandi bafite umumaro uhambaye. Apollinaire ni umwana wihariye wifitemo ubusizi muri we, uzi guhitamo neza, ukunda kandi agakunda, azi kubana n'abandi kandi ni umuntu ucecetse kandi utuje, avuga make. Gusa icyo adakunze cyangwa icyo yanze ntiwapfa kukimenya, kuko muri we avuga amagambo make cyane kandi ni wa muntu utuje utapfa gusobanukirwa n'uwo ari we. Ni umuntu wikunda kandi ushyira imbere inyungu ze kurusha ibindi byose. Ni umunyamahoro, ni umuntu udakunda kugira intonganya muri we, uretse ko rimwe na rimwe iyo umwenderanyije nawe kwereka ko bishoboka ko ashobora kukwigaranzura. Ni umuntu mwiza muri rusange, uzi kubana n'abandi, wubahiriza intego ze ndetse akagendera no ku mahame ye ndetse akumva yanagendera ku byiza cyangwa ibibi bikamuha isomo. Aratuje cyane, napfa gusabana na buri wese ngo upfe kubona yakwimenyekanisha n'uwo abonye wese. Ni umuntu wiyizi kandi uzi intege nke ze aho zigarukira, akumva ko agomba gutuza akiyakira. Ni umuntu uzi guharanira iterambere kandi uba wumva yazagera kure hashoboka, agasakisha ubuzima byakwanga byakunda. Gusa intege nke ze azigirira mu kuba atabasha gusabana n'abandi kandi no kuba atabasha kwivuga, kuko muri waritinya. Apollinaire ni umuntu ukunda ubuzima bworoshye kandi bwiza. Akunda imirire kandi akunda ibintu byo kunywa. Akunda kubaho neza kandi akabaho nta muntu ubangamira mu buzima abayemo. Gusa aba yumva afite intego yo kuzavamo umuntu ukomeye, nubwo izo nzozi aba zibonamo ariko atazi aho zizaturuka. Ni umuntu uzi kubana neza n'abandi, uretse ko abamubona baba babona ari wa muntu udapfa kuvuga kandi utuje wicecekeye, bakaba bamufata nk'aho ari umuntu ushobora kugira amahane mu ariko ariko biki. Apollinaire ni umuntu uzi kubaho mu buzima aba yumva yabasha kwiyakiramo kandi agasobanukirwa neza n'igisobanuro cyo kubaho. Apollinaire arikunda kandi akurura yishyira cyane cyane, uretse ko agendera ku nshuti ze ndetse n'abavandimwe ndetse n'ahakomoka, yumva ko hari byinshi bazamufasha mu buzima ndetse nawe yabigezemo uruhare rutandukanye. Ni umuntu uzi kubaho mu buzima bwiza kandi ukunda ibyiza bitandukanye, harimo kugendera ku mahame ndetse n'ibitekerezo bitandukanye by'abandi bikazamwubaka mu buzima bwe. Ni umuntu ushobora gukora ikintu yicecekeye bikagira ingaruka nziza cyangwa mbi, nupfe kuba wamenya ko ari we wagiteye. Gusa abateganya ko mu buzima bwe yazagira amahirwe yamugeza heza, akabaho ndetse akagira n'icyo yahindura. Imana ikomeze ibarinde, mbabwira ngo komeze ubane natwe gatanu kuri gatanu. Ikiganiro Ubusobanuro bw'Amazina nakagaruka. Byahandi ku bitekerezo wandikamo amazina wifuza ko tugusobanurira tuzabigukorera. Nitwa Mucuti Jacques, ndabakunda cyane. Ciao ciao, amahoro n'umugisha aho uri hose atandukanye.